Ibihe byiza cyane nanone kuri mwese mudukurikira, mwese mukurikira Hose TV Show, n'ibiganiro byacu bitandukanye bya buri munsi. Njyewe ndi Hose Nishimwe, mbaha ikaze muri iki kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Nk'uko bisanzwe rero nyine tuba dufite ingingo turi buze kuza kuganiraho, ariko uyu munsi tujye kwiganiraho ni njyewe namwe. Ndashaka ko tu aka gace nimba tuzakita ngo iki nimba tuzakita duhwiturane, ngira ngo ni nkako tuzakita ko kugira ngo tujye cyangwa se twibukiranye cyangwa se two you know, ntekereza ko ari nk'uko twazashaka amahari, ijambo ahari rizajya ridufasha, muzamfashe turishake, niduhiturane, twibukiranye, ibintu nk'ibyo. Tuzakite ngo iki, tuzagashakira izina, hanyuma ibyo mba ndi gutekereza cyangwa se mba narumvise, mba narabonye, mba naragize gute, mba nifuza ko turi buze kuza kuganiraho, namwe mukambwira ibitekerezo byanyu. Nanashima cyane yuko mudahwema kumva ibitekerezo byanyu kuri zino ngingo, by'umwihariko ibyo muri kano gace twibukiranye cyangwa se duhwiturane cyangwa dukosorane, twongere tubwirane n'ibindi bintu bitandukanye. Si buri munsi mpura n'abantu mu mujyi hehe na hehe, nkumva arambwiye ambwiye wenda nko muri kamwe muri turiya tuntu twavuze twibukiranya, tubwira ngo ariko si byiza wenda kujya mu rugo rw'abantu nta kintu utwaye. Ibyo bintu narashimye cyane ko hari abantu benshi cyane nabonye byafashije. Hari abambwiye bati ntabwo twajyaga tubyitaho, twajyaga twumva ko tujye kureba inshuti yacu, ariko nubwo ari inshuti yacu ariko ntitwibuke ko nayo yikoko yari buze kuza kutwakira, tukigendera gutyo gusa. Uyu munsi ndabishima cyane, ndarashimira Imana yuko mwabyumvise kandi mukabyumva neza. Ni ukuri mureke dukomereza aho ngaho. Ibyo nanjye ntamubahiriza, ndashima ko mugenda mungira inama, mumpa n'ibitekerezo by'ukuntu nabihindura. Muri abantu beza cyane rero. Uyu munsi rero nanone ndagarutse kugira ngo twongere turebe akandi kantu turi buze kuza kuganiraho. Akana ko ejo bundi nicaye n'abantu, ndi kumwe n'abagabo batandukanye, twicaye ahantu runaka, harimo n'uwanjye, twe turi kumwe. Noneho numva barimo baraganira, barimo kuvuga ku kintu nyine bose ngo kibabangamira. Mpita mvuga harya ubwo ubundi ibyo abantu barabikora, urabona bose babihurijeho, bari benshi vurema. Ntabwo nshobora kuko ubwo ntabwo navuga ngo ubwo n'ubushakashatsi nakoze, ariko kubera ko babivuze ari abantu benshi kandi batandukanye, bose bafite ingo zitandukanye, nahise numva yuko nyine ari ikintu kimwe mu bintu babangamira. Bose bavugaga bati abagore rwose Imana yaridufashije, ubwo aho ngiye kuganira nabo muri aka kanya n'abagore bakihangana, bakajya birinda kuduha muri gukomeza baduhamagara mu gihe twagiye batubwira ngo taha. Nyagasani, narabyumvise nkurikije uburemere numvaga barimo barabivugana, n'umubabaro no kutishima no kutagira gute. Ndavuga ariko uzi yuko wa mugana ushaka kubabaza mugenzi wawe kandi utabizi yuko urimo kumubabaza, uzi yuko ushaka kumukorera ikintu, wenda we wari uzi yuko ari affect urimo uramwereka, cyangwa se wari uzi yuko ari kumwereka yuko umwitayeho, ariko nyamara ntuzi yuko urimo uramusunikira habi, ntuzi yuko wenda urimo uramubangamira, urimo uramubuza uburenganzira bwe. Iki kintu nifuje ko tukiganiraho kugira ngo namwe muzambwire, mumubwire mu by'ukuri, mwe mubyumva gute, mwumva ari byiza yuko umugabo wawe nimba yagiye, tuvuge wenda yagiye mu abenshi ntekereza ko babibabwira wenda ariko bagiye mu kabari, tuvuge wenda n'umuntu w'inzoga yagiye gusangira n'inshuti ze, ashobora no kuba atanywa inzoga ariko akagenda agatinda, akaba ari umuntu uzi kuryoshya ari kumwe n'inshuti ze cyangwa se n'abandi bantu, ari umuntu uzi guhita yisangana n'abandi bantu, cyangwa se iyo ari kumwe n'abandi bantu bayumva aryohewe. Ntabwo bisobanuye yuko aba ataryohewe iyo ari kumwe nawe, ariko niyo ari kumwe n'inshuti ze aba yumva yishimye, aba yumva nyine bimuhaye amahoro, bimuhaye n'umunezero. Nkibaza nti mwebwe mubyumva muti, hari abashatse imbere yanjye, hari abari munsi yanjye. Akenshi usanga bino bintu bikunda kuba ku bantu bagishaka, ku bantu bagikora ubukwe, uba wumva ukeneye yuko mugenzi wawe nimba akazi ke karangira saa kumi n'imwe, ewa saa kumi n'imwe aba akuri iruhande, nyine saa kumi n'imwe n'iminota itanu, mbese iminota iva ku kazi aho akorera nigera mu rugo, uba akenshi baranayibaze. Utitaye ko mu muhanda ushobora gusanga harimo ambuteyaje, utitaye yuko ashobora kugira impamvu zindi zishobora gutuma atinda ku kazi, utitaye ku bintu byinshi cyane, uba wumva yuko ari ngombwa ko ugomba kuba kuri iruhande. Noneho yatinda bikaba intambara, ugatangira kumubuza amahoro aho yibereye. Sinzi niba mu by'ukuri mu bantu bamaze imyaka myinshi mu rugo nabyo kibazo kikibabaho. Nimba ukiri mu rugo umazemo imyaka myinshi utakiri umujene marie, hanyuma uyu munsi nabwo umugabo wawe yatinda gutaha,
ugakomeza umuhamagara buri mwanya telefone itava ku gutwi aho ngaho ndatekereza ko ushobora kuba ari wowe waba ufite ikibazo. Ntabwo mu by'ukuri abagabo twe turi kumwe n'abo bahagarariye abandi, ariko ntekereza yuko ubwo biri muri kamera ya benshi. Niyo mpamvu nifuje kugira ngo tubiganire. Wowe iyo wasohokanye n'inshuti zawe, iyo urimo gusangira n'inshuti zawe, uba wifuza yuko umugabo waguhamagara buri mwanya ngo utahataha, cyangwa nawe wifuza yuko ari buze kuza kuguhereza uwo mwanya wawe ukishima ukaryoherwa nta pressure wumva kuri mu mutwe? Sinzi wende uko wowe bimera. Njyewe iyo nasohotse ndi kumwe n'inshuti zanjye, ndi kumwe n'abantu tugomba kuba turi kumwe, kandi umugabo wanjye arabizi, kereka utabimumenyesheje cyangwa nawe atabikumenyesheje, aho ngaho harimo ikibazo. Ariko nimba ari ibintu mwaganiriye mukabyumvikanaho, uti mfitanye gahunda na kanaka, mfitanye gahunda na bakanaka, turi buze kuza gusangira, turi buze, yewe nshobora no gutinda, mujye munabyongeraho kugira ngo wenda umuntu adakomeza gutegereza yuko uri buze kuza vuba, kandi byari gushoboka ko nakubwira mbere akaba yiteguye, akaba yanabishyize mu bwonko bwe yuko nyine uri buze kuza, ushobora no gutinda bitewe nyine n'uko ibiganiro biri buze kuza kuba bimeze. Njyewe iyo nasohotse, ubwo reka mbyizane ho ku giti cyanjye, njyewe iyo nasohotse ntabwo mba nshaka ko umuntu ampamagara buri mwanya. Eh, ugeze he? Ese ubu ntabwo nako saa moya zigeze, ubu ntabwo nako saa mbiri zigeze, zikugere heho? Umuntu w'umugore ukiri hehe muri aya masaha? Njyewe ibyo ngibyo ntabwo mbikunda. As long as twaganiriye tukumvikana ko ndi bujyane na kanaka na bakanaka, twasohotse nyine. Kuko n'uburenganzira bwanjye, n'uburenganzira bw'umuntu kuba yasohoka akagenda akajya gusangira n'abandi bantu. Nta nubwo wakagombye kubana n'umuntu utumva ko ari uburenganzira bwawe. Kubera yuko nyine ibyo n'ukugushyira wagira ngo umeze nk'aho uri muri gereza kandi utayirimo. Rero nta mpamvu. Njye kubera ko nzi neza ko bimbangamira. Yewe byanambangamira. Ntabwo njya mbikora. Sinshobora guhamagara umugabo wanjye yagiye gusangira n'abandi bantu, muhamagare buri mwanya, mwandikira amamesaje atarangira. Ese ubugeze hehe? Ubu ntabwo ubibona yuko amasaha yarenze? Ubu ntabwo ubizi ko ndi mu nzu? Ntabwo ubibona yuko? Mbese turatuntu twose. Birashoboka yuko icyo kintu wenda nashobora kuba nanjye narakigize nko mu minsi yanjye ya mbere yo gukora ubukwe, wenda yaba yatinze gutaha kandi yanabimbwiye, kubera ko njyewe wenda ubwo mfite amahirwe kuba tuba twanabiganiriye, yatinda gutaha wenda yabimbwiye nkagasanga narakaye nagize gute, cyangwa ushobora gusanga narakaye ariko ntabwo namuhamagara buri mwanya ngo ugeze hehe, ngo kutaza, ngo ibintu nk'ibyo biriya bintu rwose ni bibi. Abavandimwe tubana ntabwo babikunda, birababangamira, kandi nawe urabizi neza ko bikubangamira. Nawe wibuka iyo wasohotse uri kumwe n'abantu ukunda, muri gusangira ibintu byari byoshye, mumeze neza, waba ushaka umuntu uri buze kukubwira ngo ngwino? Uri umuntu mukuru, nawe ni umuntu mukuru, buri wese ashobora kumenya igihe agomba gutahira, buri wese arabizi neza yuko gutinda mu kabari cyangwa gutinda ahantu yagiye ari bibi, buri wese mbese azi neza ububi bw'ibyo bintu. Rero ni ukuvuga ngo nimba wabikoze ntabwo umuntu aba yirengagije, aba yabikoze nyine kubera ko nyine ubwo biba byamucitse. Nimba uwo muntu umugabo wawe atari umuco wo kugira ngo ahore mu kabari, arare mu kabari cyangwa atindemo kubera iki gihe yagiyemo agatinda, wenda umunsi umwe biri buze kuza kuba ejo, ntabwo nkujeje ngo ntumuhamagare, nta nubwo nkujeje ntumwandikire, umwandikire ariko umwandikire mu bugwaneza. Ese wabaye amahoro ko watinze gutaha bitari bisanzwe? Wabaye amahoro? Nimba wenda atari uzi ko umuntu ashobora no kugenda akajyana kubonana n'inshuti ze akagirwa no kukubwira ngo yuko ari butinde, akajya anatekereza yuko harashobora kuba yakwandikiye, ariko mu by'ukuri yabitekereje ariko ntabyogeza akora, kugira ngo icyo kintu aze kuze kukigusobanura yuko yabitekereje ariko ntabikore, ntabwo biba byoroshye. Umuntu wundi utari wagiye abavuga ati gute se yabyibagiwe, kuki se ati bagiye kuvugana n'abarimo baravugana, kuki se ati bagiye gukora ibi n'ibi, kuki mbese ufite za kuki nyinshi? Ariko mu by'ukuri birashoboka. Ni ukuri umuntu ashobora kugenda akavuga ati reka nze nandikire madamu mubwire yuko ndi kumwe n'akanaka kandi turi butinde, noneho akabitekereza ariko muri ako kanya wenda bakaba bafite ikiganiro kiryoshye akabyibagirwa ntabikore. Ni ukuri ari ibintu byinshi tugira intambara kandi bitakagombye kuba intambara. Ubwo yajya gutaha yaza kugira ibyago agataha atinze atigeze akominika, ubwo intambara ikabira yose. Umuntu nimba atari ko asanzwe ateye, nimba ubundi mu buzima busanzwe arasanzwe akominika kubera icyo umunsi aribwo agiye kubizira, njye numva atari byo. Numva rwose twakagombye kurenga icyo kintu, numva twagombye kuba abantu bari smart, bari abantu nyine
bari bakuze mu mutwe bakuze mu rukundo kubera ko ibyo bindi nanone bigaragaza ko udakuze mu rukundo no mu kizere ntabwo mbizi nimba uba wizeye yuko umuntu wawe ari safe ahantu ari hanyuma ugakomeza umuhamagara buri mwanya kubera ko uzi ko ari mu kabari kandi wenda ari buze kuza kwirirwa gukubitana n'abakobwa bambaye utumini bagize gute umutima ushobora kuba ariyo mpamvu bakuvuyemo atari n'ikibazo cyo kubera ko atakuri iruhande ahubwo akaba ariyo mpamvu nyine urimo uravuga uti ubundi subiza isaha yicaye mu kabari kumwe nande ubu wabona ari kumwe na kagakobwa wenda hari akamesaje aherutse kubona kakubangamiye ugahita uvuga uti ushobora kuba ari kumwe na kari nimba ari ibyo ngibyo uri gukeka si ubundi wateye intambwe ukagenda ukanareba ariko nanone abajya kureba nabo ndabatinya uzi kujya kureba ugafata inzira ukavuga uti ngendagiye njye kujya kwikorera isuzuma ahako njyeho kugira ngo mpamagare buri mwanya namba n'ibyo ngira ngo upfa kugenda ukagenda ufite umutima mwiza utajyanye nimba hari ibyo ukeneye kuverifiya ni uburenganzira bwawe kubikora ni uburenganzira umufite w'uburenganzira uwo muntu nta nubwo nawe ufite uburenganzira bwo kukubeshya ufite uburenganzira bwo kumenya ukuri rero uko ushaka kukumenya uko ariko kose rwose ni uburenganzira bwawe upfa kumenya ukuri udahutazanya utabangamira mugenzi wawe iyo rero umuhaye amahoro ukamuha agahenge ukamurekera umwanya we akagumana n'abandi bantu agomba kugumana nabo uko byagenda kose nabo igihe kiragira agataha noneho iyo atashye ukamubaza mu mahoro mu bugwaneza mu ki ni ukuri ntabwo mpamya yuko yabisubira kereka ari ingeso zindi yadukanye kereka asanzwe ari umuntu w'umugome ukeneye kukubabaza ariko yari umuntu muzima ahangaha rwose ntimuze kuza kunyumva nabi kuko hariho abantu batari abantu bazima hari abantu nyine batari twirwa tubona ibintu byinshi by'abantu bababaza bagenzi babo kandi ku bushake ni uburwayi cyangwa se wenda ni yanagushatse ari wo mugambi afite wo kugira ngo kubabaze aho ngaho urumva bo ntabwo ubwo aribo ndimo ndabwira andi kuvuga ku bantu bari basanzwe ari bazima ku bantu mwari musanzwe mukundana mwari musanzwe mwubahana mwari musanzwe mukominika abo ntashyigikirana abatajya bakominika nyine ubuzima bwabo bwose buri munsi kamwe ntabwo byahora bikurengaho ariko umunsi umwe birashoboka umunsi umwe byamurenzeho wimuhoza ku nkeke ubundi njye mba numva ukwiriye guhamagara inshuro imwe ukamuba nimba wenda wataguhamagaye nimba ari ku mugoroba mutara mwese wenda mu masaha mutekereza ko mugiye gutaha ukamubaza bite umeze gute ugeze hehe ati cyangwa se wenda agahita akubwira ati mbonyerinye mfite gahunda ngiye kubonana na kanaka ubundi mu by'ukuri byakagombye kuba ari ibintu bipanze ariko ari ibintu bitungurana rero nimba bimutunguye nimba ari n'ibintu bipanze wari usanzwe uzi ni ukuri wimushyiraho iyo puresha yo gukomeza umuhamagara buri mwanya ugeze hehe ngwino uri kumwe nande noneho hariho n'ababaza ngo uri kumwe nande noneho bikagera aho ngaho umugabo akazimya telefone abagabo bagabo barambwiye ngo hariho naho bigera ngo kubera ukuntu mwari gukomeza gushyiraho iyo puresha yo kuguhamagara buri kanya telefone ukayizimya kugira ngo noneho ubone amahoro uti nashaka sare ukumva n'ukuntu waguhimye kandi niwe wabyiteye iyo ubyihorera wari kumureka nyine ni umuntu mukuru arabizi neza ko agomba gutaha icy'ingenzi uzi aho ari urabizi neza ko ari amahoro wabimubwiye yabikubwiye yakubwiye ati ndi kumwe na kanaka turi ahangaha turimo turasangira ibindi wamuretse ko ari buze kuza gutaha ibindi ni ukuri ntabwo ari byiza gukomeza mubashyiraho izo puresha zo gukomeza umuhamagara buri mwanya birashoboka ko bishobora kuba bikugora ariko nimba bikugora ni uko nyir'ubwo wicaye ari urimo uratekereza buri kanya uva wicaye mu nzu urimo uratekereza umugabo wawe ahantu ari ese uba ari kumwe nande uba ari gukora iki uba aya masaha aracyarimo kunywa uba aya masaha koko aracyari kumwe na kanaka yambwiye aha nyine ugatangira kumutekerereza ibindi bintu rero kugira ngo ibyo bintu ubashe kubona amahoro nimba utarabasha kurenga icyo kintu njyewe nkanjye ku giti cyanjye ibintu ntabwo ushobora kunshima ntabwo ari ukubeshya ntabwo bishobora gukundaza ishinga muvuge ngo kubera ko umugabo wanjye yatinze gutangwa amahoro arabuze mu mutima wanjye kubera iki kandi nzi ahantu ari nzi ibyo arimo nzi abo bari kumwe nzi gahunda arimo kubera iki si ibyo bibuze kuza kuntesha umutwe nimba atarataha nyine nuko yaryohewe apfa kuba arimo arankomeka arimo aranyandikira akambwira byari byoroshye ntabwo rwose kubera iki ngomba kumusitiresa mureke tubyige bitanga amahoro kandi bihereza n'amahoro abo tubana uzajya uhita ubyivanaho ubyishyire uvuga utari igihe wasohotse ndi kumwe n'aba kanaka nkurikije ukuntu gipari kiba cyaryoshye ubu nakagombye kubyihorera nubona rero sasa birimo biragusumba ubona birimo birakuruta utangire wige uburyo bwiza bwo kubana n'ibyo bintu si byo
nimba yagiye ari kumwe n'inshuti ze nawe wenda wowe wagumye mu rugo ntabwo wagiye fata mashine yawe nimba uyifite urebe filimu nta filimu ukunda ese nta biganiro ukunda ushobora kureba ukaba urimo kumva ese nta bindi bintu bigufasha ushobora kwiyitaho wowe ubwawe nta suku ukeneye kwikorera ku mubiri wawe ahantu runaka ukeneye wenda gukora ishyize ukeneye irebeho wowe ubwawe urebe ku bintu wowe ushobora kuba ukeneye mu buzima bwawe nawe donc wikunde ureke kuba ari wufokasingaho umwanya we wose wiba ari wuha nk'aho nyine wowe udafite ubuzima bwawe nimba yagiye kandi akaba yakubwiye wibura amahoro mu by'ukuri shakisha ibintu ntibuze kuza kuguha amahoro urebe ibintu ukunda aba ari byo ukora ukine n'abana bawe nimba ubafite ntibajya kuryama usigare ureba ibindi bintu uzinga imyenda urabibona nyine ushake ibindi bintu biri buguhuze mu bwonko bwawe wumve indirimbo nziza ukunda usenge urabyumva ukurikire inyigisho nziza ziri kuri YouTube z'abapasiteri bigisha gusenga zirahari nyinshi ariko nyine ntuboringa ubuzima bwawe ntutume buba buboringa ibyo ni byo bivuze kuza gutuma nyine utekereza ko hari umuntu udahari iruhande rwawe hanyuma utangira umubuza amahoro nawe aho ari abura amahoro nawe aho uri ubuyabure noneho bize kuzamo icyo kintu cyo gufunga telefone noneho nafunga telefone urasara si ngaho nibereye urasara nurangiza uhamagare inshuti yakubwiye ko bari kumwe nayo yibwira wenda ntikwitabe njye hari umuntu nzi yahamagaraga inshuti z'umugabo we bageze nko ku icumi bose arimo gushaka kubaza nyine nimba koko ari kuverifiye yuko bari kumwe uribaza ibyo ni ibiki numva ibyo ari ukutigirira icyizere ari no kutagirira icyizere uwo mwashakanye ni ukuri mureke twige kugira icyizere tunagirira icyizere abo twashakanye tukigire twebwe ubwacu hanyuma nabo tukibagirire hanyuma twige no kubaha amahoro nk'uko wenda nawe ayaguha nimba wayaguha nawe igakuyamuha bivuze ko nawe ayakeneye ariko hari n'abagabo ngira ngo nabo bastresse abagore babo muri ubwo buryo nawe akakubuza amahoro ariko wasohotse ugitirimuka mu nzu akabatangiye guhamagara yabona n'apere yawe ishobora kuba ijije no gutabaza cyangwa ije no kuvuga ikindi kintu ariko kubera yuko azi neza yuko iyo asohotse mu nzu cyangwa iyo atari mu rugo uba umuriho uri guhamagara buri mwanya ugasanga hanze no kukwitaba kandi wenda n'ikintu cy'ingenzi wamushakiraga rero mureke twige gutanga amahoro hanyuma kuri mwebwe mudakominika mutabwira bagenzi banyu namwe aho muri cyangwa ko muri butinde mwikoreho namwe wikoreho ureke gutangira kuba umunyabinyoma ureke gutangira kuba umuntu ubeshya kuko hariho n'uwambwiye ngo ati kubera yuko wenda iyo mubwiye ko ngiye gusangira na kana kabyo atabiha agaciro atumva yuko byakagombye gutuma ntinda nsigaye mubwira yuko ngiye muri deo abyumva sije kuganira utuntu tuzana amafaranga numva baramenya yuko dukunda amafaranga cyane muramenye rero mureke twige kuba abantu bazana amahoro no kuyatanga kandi ibintu nubikora ukamuha amahoro ni kuri azajya ataha ariko nuyamubuze ntabwo azajya ataha turabona ibereye hanyuma rero bagabo beza bacu nimwige gukomunika mwige kutubwira yuko muri butinde mwige kutubwira yuko byaryoshye ubona iryamye rusinzire n'ukuri ninza nanjye ndaza ndyamye sibyo nkige kuba abantu bari twige kuba abantu nyine bari civilize abantu basobanutse sibyo mwakoze kubana natwe muze kuza kumbwira namwe uko mubyumva ese mwebwe mwumva ari byo kwiri guhamagara umuntu taha telefone itavaho mesaje zitavaho zirimo n'ibitutsi zirimo n'ibiki biriya bintu bitera no kubahuka bituma uri buze kuza kubahuka umuntu ukaba wamubwira ibintu utakagombye kumubwira please mureke tuba abantu bazima basobanutse mu bintu byose turimo rwose twirinde izo za taha umuntu nimba yakubwiye aho ari byubahe umubwire ahubwo turyoherwe hanyuma nawe uryoherwa mu byo urimo mwakoze mani barinde bye.